turabasuhuje bakunzi b'ikiganiro kungahara muhinzi mworozi cya radio izuba na izuba tv turi mu karere ka Kirehe niho twakoreye ikiganiro kungahara muhinzi mworozi ahari gahunda cyangwa igikorwa cyo gutangiza ku mugaragaro gahunda y'ubwishingizi bw'ibihingwa n'amatungo ni gahunda ya ministeri y'ubuhinzi n'ubworozi yatangije mu ntangiriro z'umwaka 2019 igamije gukuraho icyuho cyangwa ibihombo byaterwaga nuko ibihingwa abahinzi bahinze byahuye n'ibiza cyangwa byahuye n'ibyago bitandukanye bikangirika ariko bakabura aho babariza hamwe rero ni ubworozi byatangiriye ku bworozi bw'inka aho inka zagiraga ibibazo zikarwara Rift Valley zikarwara ubundi burwayi butandukanye hanyuma umuhinzi yapfusha inka cyangwa yakubitwa n'inkuba umuhinzi ntabona habariza muraza gusobanukirwa ibyigahunda ku buryo bwimbitse muri kino kiganiro kungahara muhinzi mworozi cyanone ntimucikwe n'iki kiganiro nitwa Noel Imanishimwe mu gutangira iki kiganiro kungahara muhinzi mworozi reka tubanze twumve icyo ministeri y'ubuhinzi n'ubworozi cyangwa leta y'u Rwanda muri rusange yashyiriyeho gahunda ni mu bisobanuro bitangwa n'umukozi muri ministeri y'ubuhinzi n'ubworozi ushinzwe iyi gahunda y'ubwishingizi bw'ibihingwa n'amatungo ibyishingirwa byo ni byinshi ni bya bibazo mukunda guhura nabyo izuba rirava ari kumisha imyaka yanyu yose ibyo nibyo dushinganisha umwuzuro ukaza ugatwara ibyo mwahinze byose urubura narwo umuyaga hari n'igihe hazamo indwara mukagerageza kuvura ariko ntizibura ibyo ibyo zitwara kuri wa musaruro mwari musanzwe mubona ibyo nibyo dushinganisha muri ubu bwishingizi mu buhinzi reka bariho mpera cyane dushinganisha igishoro cyacu igishoro waramukurumbije utashobora kweza ibyo wagombaga kweza bakagusubiza cya gishoro cyawe hari amafaranga make y'utanga ndayabasobanurira nuko abarwa ariko dushinganisha cya gishoro cyacu kugira ngo umuhinzi ejo nagire ikibazo runaka bazamusubiza cya gishoro igishoro gikubiyemo ibintu bitatu by'ibanze icya mbere ni inyongera musaruro imbuto n'ifumbire imbuto y'indobanuro nk'uko babuze babivuga ifumbire mvaruganda n'iy'imborera hakaba harimo imirimo amafaranga mwatanze mwebwe abahinzi mushoramo hariya hakabamo na n'ibikoresho wagiye ugura waguze isuka wagiguse ibingibi byose hamwe twarabibaze dufatanyije n'abafatanyabikorwa n'amakoperative na RAB kuri hektari imwe mu buhinzi usanga icyo gishoro kigera ku 362 ubwishingizi butangira umuntu arimo gutera kugeza asaruye nibwo turimo gutanga ubu ngubu kuri hektari imwe ngira ngo mu bahinzi bahinga ibigori ubwishingizi ntabwo buhenze kubera yuko harimo na nkunganire ya leta hari amafaranga leta ibishyurira nk'uko ibishyurira ibindi byose izindi nkunganire kuri ari imwe y'ibigori kuri ari imwe ubundi iyo ubaze usanga bigera ku mafaranga 300 kuri ari ariko umuhinzi yishyurira igiceri cy'ijana na 80 kuri ari imwe ugakuba n'ubutaka ufite niba ufite hekitari ubwo biba 18 minagri ikakwishyurira 120 yose yateranyije akaba 300 murumva ni amafaranga make cyane mu gushyira mu bikorwa ubu bwishingizi iyi gahunda yatangiranye n'amakoperative ndetse n'amatsinda y'amatsinda mwahoze muvuga amatsinda y'abahinzi n'amatsinda y'aborozi yatsinda mukaririkishyira hamwe rigahuza amafaranga rikishyira ku kigo cy'ubwishingizi cya Radiant uruhare rwabo rungana na 60% mu muceri naho birahendutse kuri ari imwe ho ni amafaranga 176 mu bigori 180 mu muceri 176 kuri ari imwe ukagenda ukuba na n'ubuso buri muhinzi agiye afite
ngirango nababwiye yuko harimo nkunganire ya leta ingana na 40% nayo mafaranga nyabwiye n'uruhare rw'umuhinzi rungana na 60%. Iyo habayeho igihombo runaka ubuyobozi bw'umurenge na Minagri n'ikigo cy'ubwishingizi cya Radiant ndetse n'umujyanama w'ubuhinzi wo muri uwo mudugudu bafatanya kugereranya igihombo cyabayeho wa muhinzi akishyurwa mu minsi itarenze 15. Hari benshi bakunda kutubwira ngo ibigo by'ubwishingizi bikunda imanza, ariko ahangaha ndabamara impungenge ko nta manza zirimo. Abo bantu batatu nibicara, abahagarariye Minagri, abahagarariye akarere nako ni bane, n'abahagarariye ikigo cy'ubwishingizi ndetse n'umujyanama tuvuga ko ahagarariye umuhinzi, nibicara bakemeza ko ahantu habaye igihombo ku rwego runaka. Niba warumbije tuvuge watanze imibyare 18 washinganishije hektari imwe, niba hektari yawe yose yarumbije ukarumbya burundu bazaguha 362,000 angana na cya gishoro cyawe. Ngira ngo murahumva neza. Niba warumbije kimwe cya kabiri, warumbije kimwe cya kabiri, bazafata bya 362,000 bagabanyemo kabiri, warumbije kimwe cya gatatu, gutyo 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 gutyo. Icyo warumbije nicyo bazagenda baguha. Ngira ngo harumvikane. Ubwishingizi bushobora gufatwa igihe cyose bitewe n'igihe umuhinzi abishakira, ariko iyo imyaka yamaze kugaragaramo ibiza cyangwa ibyorezo cyangwa indwara runaka zayizahaje, ntago ishobora gufatirwa iki ubwishingizi. Murabyumva, ntago ibigori byaba byaragiye umwuzure warabitwaye ngo ujye kubishinganisha kandi bidahari. Ibyo birumvikana. Ku bijyanye no kwishyurwa, nababwiye ko iyo mumaze gukora igeregeranya musaruro mugira gute mwishyurwa ya mafaranga mwagize. Ese ni ryari bavuga yuko umuhinzi yarumbije? Mu rurimi rw'ubwishingizi tuvuga yuko iyo umuhinzi yarumbije igihe atabonye umusaruro yarasanzwe abona. Wari usanzwe kuri ahangaha wezaho toni 3, iyo utashoboye kuzibona nibwo tuvuga yuko warumbije. Ubwo bivuze ngo mbere yuko ujya kwishyura amafaranga y'ubwishingizi, ikigo cy'ubwishingizi kiraza kikagusura mukumvikana ingano y'umusaruro uzabona bitewe n'ubusanzwe ubona. Tuvuge niba mwumvikanye toni 3 kuri hektari cyangwa enye bitewe n'uwo usanzwe ubona, ko bigaragara mu makuru wagiye utanga uko wari ugiye usanzwe usarura. Toni enye igihe habayeho izuba bishobora kurumba burundu cyangwa bikarumba gakeya. Iyo byarumbye gake niho bareba ngo ese yarumbije ku ruhe rwego. Wenda yarumbije wavunavuganye toni enye wejeje ebyiri, ubwo warumbije 50%, kimwe cya kabiri, bajya muri cya gishoro cyawe 362,000, warangiza bakabara kimwe cya kabiri bakagira gute bakakiguha. Aho harumvikana neza. Aha, hari ibitishingirwa. Ibitishingirwa ni ibiki? Ni ibyo utakoze neza wowe umuhinzi. Barakubwiye ngo uyu murimo ugomba kujya 10 bya dapu ushyizemo 2, kandi ikigo cy'ubwishingizi cyakubariye cya gishoro cyose cya kibiro bingahe 10. Niba utabishyizemo turakurikirana umunsi ku munsi, ariko ibyo nkamwe turabizi ko muri abanyamwuga, turabizi yuko muhinga neza, tuzi ko muri makoperative, tuzi ko amatsinda yanyu ari organize ku rwego rw'uko mutahura n'icyo kibazo. Cyo tubasaba ni iki? Ni uko amaze kujya muri gahunda gukorana n'ikigo cy'ubwishingizi haramukajemo ikibazo cyose icyo ari cyo cyose. Ejo bundi turimo gusura amakoperative, twabonye abahinzi barahinze mu kwezi kwa 10 imbuto imara ibyumweru 2 itaramera. Ntibyabaye ubwo bamaze guhombereka, nubwo wahombye se icyo gihe hari icyo bakagombye kukwishyura. Ariko abahinzi benshi ntabwo babivuze. Tugomba kuva muri ibyo ngibyo byo kumenyera, tukumva yuko hari gahunda ya leta yaje yo gutuma mutekana mugatinyuka mugashora amafaranga yanyu. Deja araza kubabwira izina twayise,
ariko mwanaribonye imbere yanyu ni izina ryiza ribabwira ngo mutekane muhinge nihagira ikibazo kizamo nihagira ikibazo cyo kurumbya kijemo ikigo cy'ubwishingizi kigire gute kibishyura amafaranga mukomeze business yanyu yo guhinga ibyo byari mu buhinzi ku bijyanye n'ubworozi ndanyuramo naho muri make iyi gahunda yatangiriye ku nka inka zitanga umukamo ni ziriya nka z'ibyimanyi n'inka z'inzungu inka z'ibyimanyi amaraso ariyo yose za zindi z'inyarwanda zifite amaraso avanze ni ukuvuga ngo wenda bayiteye intanga yimijwe n'ikimasa cy'inzungu icyo niyo twita ikimanyi zihabwa ubwishingizi naho hishingirwa ibintu bine ariko bikubiyemo byinshi cya mbere ni impanuka iyo tuvuga impanuka hano tuvuga inka ishobora gukubitwa n'inkuba inka ishobora kuva irimo kubyara iyo ni impanuka inka ishobora kugira indi mpanuka iyo ariyo yose ikiraro kirayigwira ishobora kunyerera mu kiraro ikagwa n'utundi twinshi iyi nka iramutse ipfuye warayifatiye ubwishingizi barayikwishyura cya kabiri ni ibyorezo director yahoze abivuga rift valley yaraje yica inka nyinshi inka yawe niramuka ipfuye yarafashe ubwishingizi yishwe n'ibyorezo aho ngaho irishyurwa ariko tukongeraho akantu kavuga ngo niba inka ushobora kubona haje icyorezo runaka ukihutira kujya kuyifatira ubwishingizi icyo gihe muri icyo gihe hari ibyorezo ubwishingizi buba busa nk'aho buhagaze kuko ugomba kujya gufata ubwishingizi nta kirimo kugusunika inyuma yawe n'ikigo cy'ubwishingizi ntabwo bagifite cyuko niho kujya gushinganisha ikigiye kugenda sibyo icya gatatu cyishingirwa ku nka ni indwara inka yishwe n'indwara ariko indwara wavuje icya nyuma inka ishobora kugira ikibazo runaka cyangwa indwara ikaba ishobora kwanduza izindi veterineri ubifitiye ububasha akavuga ngo iyi nka nikurweho aho ngaho naho izajya yishyurwa uburyo bwo kwishyura nabwo burahendutse naho harimo nkunganire ya 40% naho ariko muri ubwo bwishingizi tuzabishyira mu bikorwa dufatanyije na Radiyanti ho ntago ari uguca mu matsinda no mu makoperative ahubwo umworozi agura ubwishingizi bw'inka ze ku giti cye ahangaha harimo izindi nka niba bagiye kubabwira ubwishingizi butangirira ku nyana ifite amezi atatu kugeza ku nka ifite imyaka 8 mu buhinzi ubwishingizi ni ku gihembwe niba usaruye umuceri wawe weze neza ntacyo aba ari amata yabyaye amavuta iyo wagize ikibazo bakakwishyura mu bworozi ubwishingizi bumara umwaka ibyiza bindi birimo ni uko byatangiriye muri nka zitangwa muri gahunda ya girinka zose ngira ngo muri umwaka ushize n'uyu nguyu zihafatirwa ubwishingizi 100% ko bari abantu nta bushobozi baba bafite cyane cyane ziriya zitangwa na ba rwiyemezamirimo izipfuye bakazishyura yaba leta ntikomeze kwifata amafaranga mu ngingo y'imari yayo ahubwo aturuke ahandi mu gusoza ubwishingizi bw'inka igiciro cyabwo ni agaciro k'inka ni 4.5% by'agaciro k'inka bari mfite ibipapuro bibasobanurira ndaza kubibaha ni 4.5% by'agaciro k'inka hanyuma leta ikagutangiramo 40% na kwishyura 60% ndabaha urugero ingero ebyiri nk'inka ifite agaciro k'300,000 umworozi ayitangira amafaranga 80,000 ni amafaranga make cyane ku mwaka murumva atari make yaramuka ipfuye bakazaguha bya 1,000 byawe 300,000 inka yindi ifite agaciro k'500,000 umworozi yishyura 13,500 yapfa bakazamuha bya 1,000 bye 500,000 urumva atari make aha ndasoza mbashishikariza rero kwitabira izi gahunda mu karere ka Kirehe biracyari hasi ngira ngo tumaze kugeramo inka 30 ariko gahunda itangiye vuba imaze ukwezi kumwe mugenda mubishishikariza bagenzi banyu namwe mubyitabire kuko murumva ko iyi gahunda yaje kubagabanyiriza bya bihombo mwahuraga nabyo
Reka tuganire n'abahinzi ba hano mu karere ka Kirehe batubwire uburyo bakiriye iyi gahunda y'ubwishingizi ku bihingwa n'amatungo. Ubundi ni gahunda ije gukemura ikihe kibazo abahinzi bahuraga n'izihe mbogamizi? Muzeye muratwibwira. Murakoze. Nitwa Ngana Basinga Friberi. Nkaba ntuye mu murenge wa Kigina mu mudugudu wo mu Gisenyi ya kabiri. Mu by'ukuri iyi gahunda ya nkunganire muhinzi ku bahinzi ku bihingwa ndetse no ku matungo ni nziza cyane, kuko mpereye ku buhinzi ubona yuko twahingaga tugahura n'ibiza rimwe na rimwe tugahomba, ugasanga umuhinzi mbese nta kintu akuyemo, akoreye ubusa kandi yakoresheje imbaraga nyinshi. Ariko mu gihe cyose leta itwunganiye ku buhinzi ubona ko tuzajya tuva mu bihombo rimwe na rimwe, kandi tugakunda umurimo wo guhinga kubera ko tutahombye. Wenda tubwire ku buryo bwimbitse niba ari nk'ibyigeze kukubaho hano mu karere ka Kirehe. Nta karere bavuga ngo gakunda kwibasirwa n'ibiza by'imiyaga n'umwuzure. Tubwire byigeze bikubaho, byagenze gute? Byarabaye cyane ndetse sinyengeye nyine mu mudugudu wo mu Gisenyi by'umwihariko murenge wa Kigina haguye urubura rw'amahindu menshi, hanyuma ndetse hazamo n'imiyaga ku buryo ibihingwa byangiritse cyane muri sezo yo ishize, ku buryo ubona ko hajemo icyuho cy'inzara ku bihingwa bitandukanye nk'ibigori, ibishyimbo, urutoki, ubona ko byangiritse cyane. Ariko kubera ko nta nkunganire yari ihari, ubwo abaturage nyine kugira ngo kubona imbuto birimo biragorana, byaragoranye ubu ngubu ku buryo leta yagombye kugira gutanga inkunga cyangwa se imfashanyo y'imbuto kubera yuko abaturage nta kintu bari basigaranye. Ubona rero ko baduhaye inkunganire rwose twajya twivana muri icyo kibazo. Wowe ugiye gutera intambwe uhere kuki? Njyewe ngiye gutera intambwe mpera ku nka, kuko mfite inka yanjye kandi nkunda, ni nayo ituma mbona ifumbire n'utwo mpinze twose tukera. Hanyuma nimara gutanga ubwishingizi ku nka, nzareba ko no mu bihingwa mpinga nagira ikindi nishingira, kuko ibyo ari byo byose ubona ko bizatugirira akamaro cyane. Twa Mukarusengo Ernestine. Ernestine, uri umuhinzi? Ndi umuhinzi. Wiki ni iki? Njyewe nkunda igihingwa cy'ibigori n'urutoki. Ni byo mpinga. Ufite amakuru y'uko hariho ubwishingizi kuri ibyo bihingwa, cyangwa iyo imvura yaguye bikangirika bigenda gute? Njyewe babivuze hano ntabwo bwari ubwa mbere mbyumvishije, kandi twarigeze gukorana amahugurwa nyine n'uriya uriya mugabo wabitwigishije. Twakoze amahugurwa iminsi itatu hariya Kayonza, nitwe twagiye nk'abantu bahagarariye amakoperative. Icyo ubwo rero nari mpagarariye koperative Veko Isonya ikorera mu murenge wacu wa Nyarubuye. Ubwo rero niho nabivanye, noneho tutaha rwose twizeye kujya kubishyiramo mu bikorwa, kubera ko akarere kacu aha ngaha nkatwe iwacu wa Nyarubuye dukunda kugira ibiza, ubundi twagiraga ikiza cy'izuba. Hako nko mu ntangiriro z'ukwezi kwa gatatu mu matariki ya mbere twagize ikiza cy'urubura, ahubwo kidutwarira ibishyimbo, ibigori byo byari byeze, ariko nk'ibishyimbo twe tumaze guhinga by'imishingiriro byahise byose bigenda. Mpita ntekereza nti rwose ubu iyo nari narabimenye kare kose ibishyimbo byanjye niba byaragiye. Hako iki kintu rwose numva leta yaratekereje neza, baturebera kure rwose bakareba inga ibingorane tugenda duhura nazo mu buhinzi. Icyo kintu rwose tukugishyira mu bikorwa turi tayari. Ujye guhera kuki wowe kuri bya bintu uhinga n'ubundi? Cyane cyane ibigori, kuko urwo rubura narwo rwatubereye ikiza. Kuva mu kwezi kwa gatatu nta gitoki tugira, intoki zararimbutse kubera urwo cyo kiza cy'urubura. Ariko icyo kiza cyo ku bigori cyane cyane urumva ko batubwiye ko ari ubwishingizi bujye bumara sezo, buri sezo mbese buri gihembwe cy'ihinga. Urumva nk'urutoki ubwo sinzi urwo ntiro narimo. Zinange nitwa Munyentwari Nusa, ndi umuhinzi kandi nkaba n'umworozi mu karere ka Kirehe, mu kagari ka Mareba, mu mudugudu wa Nyamateke. Abahinzi turabyakira neza, gusa twasabaga wenda nk'amahugurwa ahagije kugira ngo turusheho kubimenya neza, none tubashe no kubishishikariza abandi wenda dufiteho n'ubumenyi. Nitwa Mukabirasa Eliminata, nkaba ndi umujyanama w'ubuhinzi mu murenge wa Nyarubuye, mu mudugudu wa Kagorogoro. Mu by'ukuri umuntu yororaga amatungo, itungo ryagira ikibazo ryapfa ukabura ahombye. Ariko numvise gushyira itungo ryawe mu bwishingizi harimo inyungu nyinshi, kuko rigize ikibazo bakwishyura irindi. Ubuhinzi nabyo byanshimishije, kuko warahingaga wamara guhinga izuba rikava ukarumbya, abakozi washoye bagahomba ntugire icyo ukuramo. Mu by'ukuri rero ko haje ubwishingizi byanshimishije, kuko izuba nirijya riva imyaka yawe ikarumba bazajya bakwishyura. Nanone hagwa imvura nyinshi yakonona imyaka bakakwishyura. Iyo gahunda yanshimishije, nzajya kuyihugurira n'abaturage banjye
muri rusange b'umurenge n'umudugudu wanje. Ze nitwa Ndatimana Jean Bosco, nkaba ntuye muri akarere ka Kirehe, umurenge wa Kirehe, akagari ka Kirehe. Nk'uko umbajije mu by'ukuri ubwishingizi bw'ibihingwa n'amatungo, navuga ko buzi igihe kubera ko bugiye gukemura ikibazo kinini cyane cyari gifitwe n'abanyakirehe, kubera ko twahingaga ugasanga haje ibiza tukarumbya ugasanga umuhinzi arahombye, cyangwa se ugasanga umworozi afite inka nawe aroroye inka ikaza gupfa itari mu bwishingizi nawe akaza kugira igihombo. Ariko kugeza uyu munsi inka zatangiye kujya mu bwishingizi, dufite icyizere ko ikibazo kigiye gukemuka, inka zapfaga zikazima zigiye kujya zipfa zishyurwe, noneho umworozi akunde ubworozi babikore by'umwuga, kubera ko bazi ko nta gihombo bazongera kugira guhura nacyo mu kijyanye n'ubworozi. Nkurikije rero nk'inka yanjye nigeze gupfusha inka ihagaze nka 2,000,000, mu by'ukuri ko nta bwishingizi yari ifite naguye mu gihombo. Muri 2018 nibwo yapfuye, ariko kugeza umunsi Radiant ubu yaje twahise tujya mu bwishingizi bw'amatungo. Ubu nagiyemo mfite icyizere ko noneho nubwo haza ikiza inka ishobora kongera kwishyurwa, ngiye kurora mbyiyumvamo neza ko noreye by'umwuga. Hanyuma ubwo bwishingizi uba urabwumva cyane kubera ko byigeze kukubaho, icyo gihe kuki utari waratekereje kujya mu bwishingizi? Ese wari warabigerageje wumvaga wabyifuza ariko bikaba ayo mahirwe akaba atarahari? Wigeze ugerageza kujya mu bwishingizi biranga, cyangwa ibitekerezo byaje nyuma bimwe by'ubwenge buza mu bujiji butambutse? Twarabyageje ariko dusanga ubwishingizi buhenze, kubera ko uyu munsi ni gahunda ya Leta yashyizeho, kubera ko harimo nkunganira ya Leta, kuko Leta itwishyurira 40%, twe twishyura 60% ku bwishingizi. Nk'inka yanjye kugeza uyu munsi agaciro yahawe nagomba nishyuye 13,200, ubwo ntwanga ndi Leta yanyishyuriye. Bivuze ko rero ko harimo nkunganire, niyo mpamvu twahise tubikunda kubera ko harimo ubufatanye na Leta. Ese ubwo ni ku mwaka ubwo burarangiye? Ni ku mwaka, ni uvuga ngo umwaka nurangira ngeze ku itariki nishyuriyeho nzishyura ndi, kugeza ubwo inka yanjye cyangwa inka zanjye zose zigomba kuba mu bwishingizi kugira ngo zigire ubuzima bwiza. Ni nka mitiweli y'abantu, ko buri mwaka mitiweli turishyura kugira ngo tugire ubuzima bwiza. Turakomeje n'ikiganiro ku ngahara muhinzi mworozi, turaza muragiye gusobanukirwa ese ko gahunda yatangijwe, isura y'iyi gahunda ubu ngubu igeze he mu mezi agera hafi ku 8 itangijwe? Nibyo Bwana Lambert Niyonshuti ushinzwe iyi gahunda y'ubwishingizi bw'ibihingwa n'amatungo muri Minagri akomeza asobanura. Ariko birimo gukora ku bihingwa bibiri, umuceri ndetse n'ibigori, nibyo yatangiriyeho, ariko izagera no mu bihingwa byose nka gahunda igitangira, ntabwo yatangirira cyarimwe mu bihingwa byose. Ni bike uko abahinzi bagenda bijyamo, kagenda twongeramo ibindi bike bike bitewe n'ubusabe bw'abahinzi. Ku bworozi twatangiriye ku nka, inka zitanga umukamo, ariko hari na gahunda yo kongeramo ayandi matungo, inkoko, ingurube n'andi matungo menshi, cyane cyane ku bworozi n'ubuhinzi ari ikintu twifuza ko giteza imbere umuhinzi ku rwego rwo hejuru. Gahunda yatangiye ikora mu turere 8, ariko birimo gukora mu turere twose ari 30 kuri ibyo bihingwa nababwiye 2 ndetse no ku bworozi bw'inka. Iyi gahunda ikora ni gahunda Leta ikora ifatanyije n'abafatanyabikorwa ari mu bigo by'ubwishingizi. Mu gihugu hose dukorana n'ibigo by'ubwishingizi 3, harimo Sonarwa, harimo Radiant ndetse na Prime Insurance. Tukaba dukorana nabo, twaragiranye amasezerano mu rwego rwo kwirinda yuko banajya navuga ngo ni ugustresa abahinzi, kandi dushaka ko batekana. Twagiye dufata uturere tutugabanya ibigo by'ubwishingizi. Radiant ifite uturere twayikoreramo 10, noneho na Sonarwa ifite 10 na Prime ifite 10. Gahunda rero irimo irakora ubu, kugeza ubu ngubu inka zirenga 300,000, hafi 400,000 zimaze gufata ubwishingizi, na hektare ziri hafi 200,000, abahinzi bagira hafi 900,000 bamaze gufata ubwishingizi bw'ibihingwa byabo, umuceri ndetse n'ibigori. Ubuyobozi bw'akarere ka Kirehe burasaba abahinzi n'abakora ubworozi muri rusange, yaba abakora muri kano karere ka Kirehe n'abakora hirya no hino, ubwo habwirwa bo mu karere ka Kirehe n'abatuye u Rwanda muri rusange bakumviraho, burabasaba
kwitabira cyangwa kugana ku buryo bwihuse iyi gahunda y'ubwishingizi bw'ibihingwa n'amatungo. Reka twumve umuyobozi w'akarere ka Kirehe wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu. Akarere ka Kirehe by'umwihariko mbariko nitaho nkako nkoramo n'ubwiye programme ari igihugu cyose, ariko reka twirebere twe mu karere ka Kirehe by'umwihariko. Twebwe nta rundi rwitwazo dufite. Ibyo turimo tubona cyangwa ibyo dusanzwe tubona ni ishuri. Ntabwo twakabaye dutekereza cyane dutinda kujya mu bwishingizi. Ntabwo twakabaye dutinda tuzi neza ko inka zacu zigeze kugira icyorezo gishobora no kugaruka. Turakingira ariko inka zacu zishobora kugira n'izindi mpamvu zitandukanye. Ibyo rero ibyo duhura nabyo ubundi byabitangaje bitatwigishije. Ibyago duhura nabyo leta yacu yashyizeho uburyo bwo guhangana nabyo n'ubwishingizi. Nta yandi mahitamo yandi no kujya kubitekereza. Oya, ishuri rirahari, twarabibonye, n'ubu turabibona. Tugomba kujya mu bwishingizi, tugomba kujya mu bwishingizi. Rero ndakangurira abahinzi borozi bo mu karere ka Kirehe kwitabira iyi gahunda by'umwihariko, kuko biteye isoni kumva ko tukiri abanyuma cyangwa tukiri inyuma mu kuyitabira. Ntabwo ari byiza. Minisiteri y'ubuhinzi n'ubworozi irasaba ikomeje abahinzi hirya no hino mu gihugu kwitabira iyi gahunda. Iyi gahunda y'ubwishingizi mu buhinzi n'ubworozi ngira ngo nk'uko byagiye bigaragara ahangaha yahawe izina tekana muhinzi, tekana urishingiwe muhinzi n'ubworozi. Mu by'ukuri ikintu cya mbere ngira ngo namwe mudufashe ni ukubanza kubakangurira bakamenya ko noneho leta yamaze gushyiraho igisubizo cya bya bibazo bari bafite. Kubanza kubimenya ko hari ubwishingizi bw'ubuhinzi bw'ubuhinzi n'ubworozi ni icya mbere. None bamara kubimenya noneho ibyo basabwa nta kindi kindi ni ukwegera ibigo by'ubwishingizi bibegereye. Bose ndivuga nicyo ko ni ibigo byinshi biratandukanye bihari, ariko begere ibigo by'ubwishingizi bibegereye bagure ubwishingizi. Ngira ngo imibare twayiberetse mwabonye ko ari amafaranga make cyane ukurikije ukuntu twabwiye bagomba kujya bagenda babibara, ariko twizeye ko ni ikintu kigiye kugira impinduka kandi kizafasha igihugu. Kuko iyo urebye uruhare n'uko twumva umuhinzi ko yagombye kuba umwe nk'inkingi abikorera bashingiyeho, yagombye kuba ari afite uruhare runini mu bikorera ku giti cyabo. Ariko iyo urebye uruhare tubategerejeho, ntabwo wahinga, ntabwo wakorora ufite za mbogamizi zihari z'uko nta cyizere ufite. Abanumva rero iyi gahunda ikije gukemura ni icyo kintu, kugira ngo za mbogamizi zari zishingiye ku mihindagurikire y'ibihe ya mvura nyinshi, bya biza, rya zuba ryinshi, ntibizongere kuba imbogamizi ku muhinzi. Nahinga atuje, nahinga yemye, arishingiwe, ari n'umuntu twayise tekana urishingiye muhinzi n'umworozi. Reka dusoreze ahangaha ikiganiro kungahara muhinzi mworozi cyanone. Mwabonye ko twagikoreye mu karere ka Kirehe habaye gahunda yo gutangiza ku mugaragaro igahunda ya leta y'u Rwanda ibinyujije muri Minisiteri y'ubuhinzi n'ubworozi y'ubwishingizi bw'ibihingwa n'amatungo. Mwumvise byinshi, mwumvise icyo abahinzi babivugaho, ariko mwumvise n'icyerekezo Minisiteri ijya kuzana iyi gahunda ifatanyije n'abandi bafatanyabikorwa bayo muri iyi gahunda babifitemo. Reka rero twizere ko mwungukiye byinshi muri kino kiganiro, kandi twizere ko muzakomeza kugenda musobanukirwa n'iyi gahunda. Ubwo gusobanukirwa n'iyi gahunda birajyana no kuyitabira. Reka tubashimire cyane. Nitwa Noel Imanishimwe, ikiganiro kungahara muhinzi mworozi kuri radio na televiziyo Izuba. Byo nakagaruka, murakoze cyane.